yabanje ejo bundi yarari mu majwi muri media no muri congress yagiye gutanga ibisobanuro kandi arabibura aha buri erega bundi Museveni aho ngahita avuga ati nuko ari umuco nuko ase bundi wowe ubushize usibye ko twamubazaga akaga nawe akigira umudiplomate byaye cyagiye ku cyumweru ni gute wasobanura ko ahantu perezida ari wigeze kuba perezida ufite icyubahiro cya perezida ushaka kuba perezida muri metero 120 hatarinzwe uhinjira n'imbunda uhinjira n'imbunda nini kandi nono ntabwo ari ari gute noneho nzamasotera batwara mu ntuza noneho niba warakurikiranye amashusho yakurikiye wabonaga abaturage bavuga yuko babivuze babwiye abashinzwe umutekano abapolisi bari hanze bati nyamara hano hinjira umugabo ufite imbunda nyamara hari hari umuntu kandi dararazamuta giye hejuru ku gisenge abandi bati ni bya bindi oya amagoro banza arashakaga yuko bamuhitana bahitana Trump ndetse no kuba barakoze reaction nyuma y'amasegonda 28 bakabona kumurasa wagira ngo nabamurashe ntibari bazi ko Trump agihumeka nko kuvuga ngo yapfuye twica uwamwishe oya nuko ariko se guhitana bamuhushije bahushije ndi uriya mwana kwicwa kuba rofete yuko Trump amuhushije aho hagomba gupfa ariko yaza kuba yaramwishe barafashwa agafungwa oya oya nabwo yari gupfa nabwo yari bupfe fata case yo kwa Rwandezire Kabila Rwandezire Kabila uramuniga wa murashe wabonaga yuye kureba ama documentaire abikozeho yecukumbuye ubona ko hari hari abantu babiri wowe turaguha icyo ushaka ugiye gutikura Kabila ariko nawe urapfa ariko we nta makuru yandi we twaguhaye nta we isezerano naho rigarukiye ahubwo hirya hakaba harundi babwiye bati wowe akiva hariya tasohoka erega kapiteni maranga uriya uriya ukinjaza ariko yapfuye nama kadusubire muri amerika nawe nuko baragushyira mu gakindo ariko nawe upfe security service urwego rwa maneko secret service urwego rwa maneko rwa amerika noneho oya nabarinzi ba amerika naba jepe ba amerika yasaba bari abajepe bari ndabo mu nzego z'umutekano abanaka abaperezida n'imiryango yabo kuba bajya none muri gahunda yo kwica abo barinda bakarinda n'idolari bagira inshingano ebyiri kuba bajya muri gahunda yo kwica abo barinda byaba bisobanuye iki muri demokarasi batubwiye na demokarasi niyo bababwiye nyine ntabwo tuzi uko niba barashatse kumwica ku bushake cyangwa niba ari umuntu witokeje akajya kumwica urumva tubirebere mu mpande ebyiri hari uburangare bwa viraho urupfu wahoze ari perezida ushaka kuba perezida hari no kuba noneho wabijyamo nawe ukaba washaka kumwica byaba bivuze iki icyo byaba bivuze nuko mu buryo buri simple urumva nuko nyine biba muri Taiwan byaba no muntu byaba no muri Madagascar ingoma zirarwanirwa nase wagira ngo ibihe by'amatora n'ibihe byo gukina bizaba ku murinzi babuloni bizaba uruhare rwa politike ni imwe ku isi uruhare rwa Joseph Robinette Biden wari uri ku butegetsi muri iyi kesi rurangana iki sha nubwo rwose yaba atarabize ariko ntabwo byari kumugwa nabi yari kujya kukiriyo yisiga amacandwe ku maso cya Trump urumva n'abademokrati bagenzi be kuko urabona tugiye kuvugisha ukuri byaragaragara ko uyu musaza Biden agowe n'imyaka pe urumva ariko wasanga abademokrati bararebye mbere bakavuga bati nidukomeza kurangara urumva uyu mugabo muri convention yacu ntituzamwera tukabona ko atazafitinga mu kongera kumuhitamo ngo atore presidenting nk'abademokrati bakavuga bati ariko wadukureho Trump n'aba republikani bagasigana nabo muri jugujugu bagasigana ntacyo bafite kuko ntacyo dufite abademokrati bo ntacyo bafite none naba reka tubateshe nabo basigare ntacyo kamara hari sina azamuka azasanga barimo bakirwanamo uwasimbura Trump turamutse tumuciye umutwe none bamuciye ugutwe ariko nako ntikwacitse kwarapfumutse gusa urumva uriya mubare bari babubaze giye nabona ko bashaka kwerimina Trump kuko bari babona ko Biden bitazakunda kugira ngo umuntu uzava mu bademokrate azabure umucalenjinga mu barepublikani ntagwambwira ngo urupfu nka buriya ngo rwapfuye kwizana gusa batarupanze Jonathan dukurikirana ibintu by'ama deep state reka duhuze deep state na secret service abashinzwe kurinda umukuru w'igihugu turebe uruhare n'ingufu bamwe bagira kuwushaka kwiyamamaza deep state yakwanze yakoresha secret service yayikoresha ariko Secret service biragoye kuvuga ko deep state ariyo yari iri inyuma y'uriya mwana witwa Crooks
None uvuga ko ari ndo wabo murimo wabo muri nyuma deep state ari yo yatanze akazi kuri crooks ndekereza ko igatanga mu buryo na utari buhushe none se reka nkubaze umuntu uzi kuri mutipa deep state none bora giye gwarahushijwe gutwi uzi ko ari wa mugani uzi ko ari kuri milimetero zishwanga byugongo hari inkuru papi yigeze akora aho gusera hushije ari inkuru papi yigeze akora ari kugaragaza ngo ikompanyi y'abashinwa ngo sinzi yitwe ngo ikingo kuntu ngo yagongaga abantu ariko ngo yakugonza akabona guhushije aragaruka akavuga ati nubundi ndamuhushije eje azangora ahita garuka erega nibyo akagupinata bya erega natari byana kubwiye ngo deep state nayo rero none iyo ni guhushije umva yari gukora na masakre hariya bari abantu bose bari kuri iri yahari bose none wagira ngo Donald Trump muri yo deep state ntiyabafite reka nkubwire mu ruhande rumubogamiyeho se yanashoboka umuntu warashuriya mwana warashe Trump ashobora ko yaramurashaka mwirimina azi ko yamaze gukora akazi neza ko ubishingiye kandi ubirebye no muri video ihari Trump agenda ubireba ariko amakuru atubwiye ngo uyu baramubwira bati wowe urase hariya hanyuma bakaza gushaka kuni nawe bakambwira ati wowe urase hariya umva bakabaha iminota umunota uyu nguyu wowe urase hariya uyu nawe bamubwira umunota uyu nuyu urase hariya no kuvuga ngo uwarashuriye mwana washobora kubazi ko ataramenya yuko umwana Trump yarakoshoje ahubwo azi kagakoze neza ko umwana atagakoze neza nicyo nashaka kuvuga ariko nanone ikindi umuntu yakwibaza deep state yaba yakwanze ukabaho ye cyane arawe sabantu se bareshwa arawe ahubwo icyakubwira Trump namara kujyaho kuko deep state ni yaheze mu migo yaharimo kuyisenya ubucura bwenge burahinduka nawe azayisenya rwose ariko umuntu wibwira ko Trump bamurashuga mbega hariya kugutwe ngo ntago bazi ko bamwishe mu byukuri Trump buri yarapfuye oya Trump ejo bundi muri ya kongere ya arya ngo ni ya ANC RNC RNC ni Republican Convention National Convention yababwiye ko icyamurokoye ngo inyuma ye hari igiscreen kuko ngo abantu bari benshi badashobora kubireberaho rimwe noneho bashyiraho ya screen nyine asanzwe afasha abantu gukurikira umuhango mu gihe hari aho utageze amaso noneho ngo agiye kumva yumva abantu barasakuje ahindukira agiye kureba ibyo abantu basakurije nyine babascreaminga basakuze basakabaka ahindukira agiye kureba uko yagahindukiye isaso nibwo ryatambutse aturetse Imana irebera zazindi idahumbye inye inye zazo zose ariko uretse Imana izirebera zidahumbye izo muri Amerika ko zirara kubuririza oya byihore ariko ubundi nta muntu turi iyo ntahindukire agahanga crooks yari yagapimye crooks yari yagapimye erega buri Trump abajyanama be bamugiriye inama yo kutajya muri ya convention afite uburakari uziko aribwo yajyanye ubutumwa bwo kwiyunga abwira gute ariko Trump buri inama yagurahira azabarekurira ibikwajyuno nabwo ati mwari muzi nibindi wende wetse kunyica nubundi nta neza nta rukundo ni muri manda ariko nubundi yurebye mu kwiyamamaza kwabanje kwa 2010 kangahe ubwo yamamazaga kuri manda ye ya mbere 2016 wabonaga ko uburakari yabugaragazaga mu kwiyamamaza ariko ageze mwirahira nibindi abuwundi Trump naha ngaha rero kuva uburakari atarabugaragaje hano mu natabugaragaza azabugaragaza nyina amaze kurahira narahira ashobora kutabugaragaza cyane cyangwa kuko urumva yanabaye macuwa kandi nyine politikari hari ibihungu kindi afite abamenta bari bamwicaye iyi imyaka yose bari abantu nta bintu bijya bibabaho par accident ushobora gutsanga nubwo abademokrate nabo bari kuri ya pompage bazana ba rafing kamara ngo nakagoreka kanyadutwenge tudashira niko Trump ajya mwita ashobora kuba nubwo agiye kuzana kamara ariko babizi neza ko kamara nuwo kuzuza umurongo ariko ubundi the next US president ni Trump yarafite abamenta nta wundi abademokrate bashobora kubona bakuraho kamara bagashyiraho akaba yahangana na Trump ku rwego rwiza none se kamara uramunenga iki ko yari vice perezida wa perezida utwita kacyuye igihe n'urugero amunenga kadafite kompetensi yo kujya guhangana na kalibre afite yo guhangana na kompetensi sayiburiye he ariko sayikuye he yaho ayikuye he nyine mubonye abuze kompetensi gute ayiburiye nuko tutayibona ariko ntahagara abapatriarisha bari yarega arawe byari handitse niba atari ba Amerika yayobowe n'umugore ryari hake ibyo bintu mpamuzana ni ibiki kuva mu 1789 tubwire umunsi umwe Amerika yayobowe n'umugore
gutubwire umwe munsu umwe ntawe wenda bo ubwongereza bwo bwaza bukadukanga bukavuga ngo twebwe twazanye mu mwami kazi ariko yaragorana oya ubwongereza baravanga abongereza baravanga kuko na ministeri w'intebe bari bamufite no abongereza abadaje ubundi we yameze ukwezi wa undi rizi na narahari wano utaramaze ukwezi bateza me ni benshi barahari rwose eh barahari mu bongereza barahari benshi ako mu Faransa no muri Amerika ni nuko dushaka ntago barumva isomo eh sinakubwiye ikintu satatu ziruzuye reka tubanze twamukino satatu araza kugaruka.